ariko mama giho karame urabona ukuntu umukobwa wacu amaze kuba inkumi atabinkumise n'uko se amaze kugira imyaka 15 none se buriya ujye wibuka kumuganiriza kubijyanye n'ubuzima bw'imyororokere reka ubwo se nabamuganiriza mu biki mu mashuri se ntibabyigisha ariko mama giho mageze nawe se ubona rindi ufite uruhare rukomeye ku mwana ukurenza ababyeyi bamubyaye uyu mwana n'ukuri akeneye amakuru ahagije kubijyanye n'ubuzima bw'imyororokere Uzi ko ari ibyo koko dore ko na musaza wamaze kuba ingimbi Mubyeyi ganiriza abana ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere kugira ngo berinde kugwa mu bishuko byangiza ejo hazaza habo kandi aribo mbaraga z'igihugu Kurikirana ikiganiro inzira y'amakobwa gitambuka kuri Radio Flash FM buri cyumweru guhera isa 7:30 kugera isa 8 Reka tukwifurize kugira icyumweru cyiza wo kurikira Radio Flash FM tukwifurize kandi ukomeza kunogerwa n'ibiganiro bitandukanye ugenda ukurikirana twahageze rero mu kiganiro tuganire ku buzima bw'imyororokere kaba ari ikiganiro kandi cyahariwe abangavu ingimbi tutibagiwe n'ababyeyi njyewe nitwa Fanny umutoni wose ariko ntabwo ndi ngenyine mbandi kumwe n'impuguke Dr. Muraho Muraho cyane nongiye kuguha ikaze murakoze cyane Musi wagenze neza kimwe cyagenze neza turashima Imana uri umusango ntagukira umushyitsi murakoze reka mite nakira Daniel uraho neza Daniel murakoze cyane kandi dushimiye murakoze dushimiye n'abaduteza amatwi bose kuri Radio Flash turabashimiye cyane niko bimeze twihuse rero turahageze kugira ngo nyine tuganire ku buzima bw'imyororokere aho turi buze kuganira ndetse nakubwira ni byinshi uza kubana natwe muri iki kiganiro uri buze kwifashisha uyu murongo wa telefone awandi ubutumwa bugufi ndetse unagerageza kuba awanatubwira uko ubibona tugendeye ku nsanganyamatsiko aturi bukoresha urakoresha 0781 41 65 847 insanganyamatsiko iragira iti ninde ukwiriye kubazwa ikibazo cy'inda ziterwa abangavu Ese koko ninde ukwiriye kubazwa ikibazo cy'inda ziterwa abangavu ese ni umubyeyi ese ni leta ese ni ikigo yigaho ese nabamurera icyo ni ikibazo numva nifuza ko Dr. Abanza kuduhaho ibisobanuro ndetse no kubasha kuba yagisasira neza kugira ngo nawe udukurikiye uze kugira byinshi umvamo ikaze Dr. Murakoze cyane nibyo koko buriya ikibazo cy'inda ziterwa abangavu ni ikibazo gikomeye cyane kandi gifite intera navuga irenze kubera ko usanga ingaruka giteza zibiza uyu munsi n'izejo hazaza kuko buriya bari abangavu nibo Rwanda rw'ejo nibo bazaba ari ababyeyi b'ejo nibo bazaba ari abayobozi nibo bazaba bafite inshingano zo kubaka igihugu no kugiteza imbere nuvuga ngo iyo bahuye n'ibibazo bikaba ehungabanya ni igihugu muri macye kiba gihugu imbaraga z'igihugu icyo navuga rero nuko buriya ukwiye kubazwa uruhare cyangwa bizanda zazo ziterwa abangavu navuga ko ntawe nasiga inyuma yego ntawe nasiga inyuma duhereye kuri wa mugano w'ikinyarwanda uvuga ngo dukomure icyo dukome n'ingasire aha nshake kuvuga ko n'umwangavu nawe ntiyasigara inyuma abagomba kubibazwa kuko agomba kugira uruhare mu kurengera ubuzima bwe ariko no bikabazwa na bariya bose bamukikije bari mu muryango babana tukava mu muryango wa papa na mama n'abana tukagera no mu muryango mugari ahakomoka ku mudugudu akomokamo ariko no tukanavuga tuti noneho reka tubibaze n'ahandi hose anyura abahura nabo ariho twavuga tuti hazise bababyeyi babatisimu haza abayobozi b'amadini haza abashinzwe imiryango ifasha leta yigenga abikora ku giti cyabo bagira ibikorwa byo kubungabunga ubuzima bw'ingimbi n'abangavu cyangwa ubuzima bw'abaturage muri rusange tutibagiwe amadini n'amatorero ntagira ibikorwa byo gutabara roho z'abantu ariko atibagiwe n'imibiri ndetse noneho tugire no ku bantu bafite inshingano z'umwihariko zo kurebera abaturage bose muri rusange aha twavuga leta kuko burya leta navuga ko ari umubyeyi mukuru ureberera abantu bose noneho leta rero igahagararirwa n'abantu bari mu byiciro bitandukanye abarimo bari mu mashuri abantu bari mu nzego z'ubuyobozi abazi b'inzego z'ibanze abashinzwe umutekano abashinzwe ibintu byose bitandukanye n'abanyamakuru turi ku itangazamakuru
muri make navuga ko nta muntu nasiga inyuma kubuzwa umukubazwa uruhari rwe muri kuriziranda ziterwa bangavu niko kuri kutavangiye docteur nubundi turi mu kuganira ku buzima bw'imyororokere nubundi ikibazo kinde ziterwa bangavu kiri bugaruke nundi ku buzima bw'imyororokere echa niko muri iminsi usanga cyangwa se mu bihe byose y'umwana yamaze gutwara indi tateganyijwe batangira kumutunga urutoki aribo batunga umwana urutoki ariko bakirengagiza ko hari ibyo batakoze kugira ngo bakumire yanda iterwa umwangavu kabona abaza Dani uje uturutse mu nzira y'amakobwa nkavuga ngo noneho niki kirimo kirakorwa kugira ngo buri mubyeyi wese amenye neza yuko kudaha umwana amakuru ahagije ku buzima bw'imyororokere ariyo nzira cyangwa se ariyo ntandaro iyo kuba yakisanga muri bwa buzima bwo gutwara inda itateganyijwe yego murakoze cyane mbere yuko wenda na subiza icyo kibazo reka mbanze wenda msangiza abadukurikiye kugira ngo tubashe kumva ubujyakuzimu bw'icyo kibazo cy'inda ziterwa abangavu twababwiye ko kubadukurikiranye mu minsi yashize kandi tuzakomeza tunabivuga mu mwaka wa 2021 hagaragaye ko abana 2023 batewe inda abana abangavu batwaye inda mu iyi minsi mu kwezi kwa kane mu karere ka Nyagatare honyine hagaragaye abana 904 batewe inda mu mezi atandatu yonyine amezi atandatu gusa uramutse ukubye nka kabiri bakwenda kugira mu 2000 uramutse fashe nk'uturere 30 mu gihugu hose wasanga tuza buri mwaka dufite nk'abana barenga 100 nukuvuga ko hakwiye kugira igikorwa impamvu twazanye iyi topic twayivuzeho nuko tugira ngo tuvuge ngo hakorwe iki mu muryango inzira makobwa nk'uko mbibajije twabwiye ko umuryango watangijwe no kugira ngo twigishe duhugure dutange amakuru yuzuye ndetse tunimakaze umuco w'ibiganiro bifunguye hagati y'ababyeyi n'abana baba bangavu baba ingimbi baba urubyiruko bose bibarebe tutange ayo makuru yuzuye kuzima bunyororokere ko twasanze igitera ibi byose nuko umuntu adafite amakuru nuko abatazi ibyo binamenye impamvu yabyo amiko yabyirinda nkuko docteur yarabivuze bikagaruka umupira tushyira mu kibuga cy'abantu bose yaragarutseho haruguru urakoze cyane ubinsubije neza cyane inzira makobwa amufite intego nziza kuko iyo umwana cyangwa se n'umubyeyi amaze kugera amakuru ahagije ajyanye n'ubuzima bw'imyororokere bivuze neza yuko afashe imbaraga cyangwa se agize imbaraga ababonye intwaro iri umufashe kuba yahangana n'icyo kibazo nkwibutsa ko turi gucisha ubutumwa ku murongo wa telefone ariwo 0785 685 447 urandika 0785 415 447 ucishe ubutumwa bwawe turaza kubucishamo amaso Dr. ngende kuri no sanganyamatsiko y'uyu munsi kwibaza ngo ninde ukwiriye kubazwa zanda ziterwa abangavu nubundi nakomeje ingaruka ku kibazo kigenda kigarukwaho cy'uko uyu mwana yamaze gutwara inda ababyeyi batabanza kwishinja ikosa ngo bavuge bati se niki twakabaye twarakoze ngo dukumire tutakoze ese ni irihe somo dukuyemo ese docteur ababyeyi barimo barakura isomo ku buzima bw'abana babo bugenda bwangirika nibyo koko ababyeyi ngira ngo isomo ryo baribona ariko turacyafite ikibazo mu muryango nyarwanda aho umuntu abona isomo amaze guhura n'ikibazo nibyo kintu kiracyahari rwose ni nacyo gituma navuga ko n'urubyiruko rwamaze rwangirika ababyeyi barebera noneho ugize ikibazo mu mwana wakangirika akari ubona isomo noneho akajya yatangira kwirukanga ku byamusize arundi agira ngo kibura ababyeyi rwose by'umwihariko mbasabe ko rwose uyu mugani bagiye baca kera ngo umuntu ngo umuhana avayo ntumuhana ajyayo tuwuhindure rwose dukumire tuganirize abana dufate umwanya uhagije ahangandagira ngo abahanga mu bijyanye
n'uburere bw'abana bagaragaje ko buriya umwana utaganijwe n'umubyeyi aba meze nk'imodoka itajya mu igaraje. Nuvuga ngo umwana utaganiriye n'umubyeyi kandi mu muryango nyarwanda ari umugani uvuga ngo utaganiriye na se ntamenye icyo sekuru yasize avuze. Muri make utaganiriye n'ababyeyi cyangwa ababyeyi bataganije umwana, uwo mwana nta muco uzamusaba kuko ntazamenya iby'abasokuru uko babagaho n'uko n'indangagaciro bagenderaga. Aho niho ababyeyi mbakibura ngo bafate umwanya uhagije kandi buri gihe. Icyo bishatse kuvuga ni iki? Ubundi byakabaye byiza kuganiriza umwana buri munsi. Ngira ngo ni nayo wenda ntumbero igihugu cyacu cyashyizeho kinongera ariya masaha yo gutangira amashuri bakayashyira saa tatu kugira ngo nibura umwana yajya ku ishuri aganire n'umubyeyi. Noneho koko n'akazi gatangire saa tatu, noneho ya saha hagati wenda aba bana babyutse kugera saa moya saa mbiri saa tatu nibura umwana aba yagize nibura ijambo yumva ku mubyeyi. Niba buri munsi bizatuma umwana agira imirere myiza. Icyo navuga ni uko buriya kurera ni uguhoza. Ntihazagira umubyeyi uzumva ngo azaganiriza umwana rimwe mu cyumweru ngo wenda ku wa gatandatu cyangwa ku cyumweru igihe abonye umwanya, ibyo ntacyo byabimaze. Burya kurera ni uguhozaho. Buriya ijambo bwira umwana ngo rimwubake ndigereranya na kuri uyu mwana afata ifunguro. Muzi ko umuntu agaburira umwana buri munsi. Ntabwo ushobora gusiba ngo ku wa mbere singabure umwana unza mugaro wenda ku wa kane cyangwa ku wa gatanu. Oya, umwana agomba kugaburirwa buri munsi ndetse byanaba byiza akagaburirwa nibura gatatu ku munsi. Burya no kumuha makuru amwubaka amurera naryo burya ni ifunguro rimwubaka mu mitekerereze, rikamwubaka mu mutima ndetse izo ndangagaciro ze akazibona buri munsi uko akagira nka rya funguro abona buri munsi. Ni nayo mpamvu ry'umwana agiye ku ishuri. Ishuri riba buri munsi, ku wa mbere bakiga umunsi wose, ku wa kabiri bakiga umunsi wose, kuko burya guha umwana makuru no kumwigisha kugira ngo agire uburere ni uguhoza. Iyo udahojejeho cya gihe wasimbutse undanyura hirya akamuha amakuru atandukanye nawe uri kumuha, kandi noneho yakurusha umwanya wo kumwegera akabaramo gutwaye, noneho ukazasanga umwana w'uko yarezwe n'undi amurira uko ashaka, wa wundi umwangiza none amujyana mu nzira mbi. Arundi agira ngo rwose nsaba ababyeyi b'ibitsina byombi, umwana ntarirwa umugore kuko tuzi ko kera bavuga ngo abana barirwa n'abagore nibo birirwa mu rugo barera abana. Oya, umwana arirwa n'umugore, hari igice azabura cy'uburere giturutse ku mugabo kuko ntazabe indangagaciro zimwe azazibure. Narirwa n'umugabo nawe gusa nabo bizagenda gutyo. Nuvuga ngo ababyeyi bagomba gufatikanya umugabo n'umugore wa buri munsi bagashaka umwanya, wenda bo bya binabaye byiza bakajya baganiza abana bari kumwe, ariko wenda bidashobotse umwe akajya aganiza abana undi akazabikora nawe ahari, ariko buri wese akumva ko afite izo nshingano, cyane cyane ko ubu kuganiriza abana binoroshye kuko buriya abana baba bari mu mashuri bajya ku mashuri nimugoroba bagataha. Ariko ndetse hari n'ukuntu ushobora kuganiriza umwana unamusanga harya yiriwe. Niba agiye ku ishuri ukajya usura umwana ku ishuri. Hari ababyeyi burya badasura abana ku ishuri, burya na byo si byiza kuko abana nk'igihe tuzi ko abenshi baba bari mu mashuri ariho gusura umwana ku ishuri. Cyagihe bavuze ati musura abana wenda ku munsi runaka w'ukwezi, burya ababyeyi ntibajye basiba kuko akajambo umuganiriza aramwubaka kakongera kubyabarizi bamuhaye. Niko kuri, murakoze cyane. Nkomeza nkubwira ko yari Radio Flash FM turi mu kiganiro tuganire ku buzima bw'imyororokere, akaba ari ikiganiro kibanda gutanga amakuru y'ukuri, amakuru yuzuye agendanye n'ubuzima bw'imyororokere kugira ngo wowe rubyiruko udukurikiye, ingimbi, umwangavu ndetse nayo mubyeyi urabikeneye kuko hari amakuru budafite kandi ukeneye kuba wanayasangiza wa mwana. Dr. Mwagiye mugaruka ku kano ekamakuru apfuye, uruhare ubuzima bw'imyororokere ruhurire ingorane, uruhare ingorane zikomeye ubuzima bw'imyororokere zibugina zibona bitewe nuko hari amakuru apfuye ari mu rubyiruko. Ndifuza ko hasangiza abadukurikiye, ese amakuru apfuye wa mwana yamaze kuyabona, yemera kuyabona akamushora muri cya kibazo cyo gutwara indi itateganyijwe, ese habakirigaruriro nyuma se yuko byara, haba hari ikindi kintu byibura yakuramo cyazamusunika kikamuha nk'isomo ku buryo byazamurinda kongera kugwa mu ikosa nk'iryo yaguyemo?
reka mari impungenge abadukurikiye bose cyane cyane abangavu ndetse n'ababyeyi ko burya iyo umuntu atsikiye cyangwa akanyerera kagwa ntabwo burya abayi abapfuye ahubwo bakiriho wenda ashobora gukomereka ariko n'igikomere burya kiromurwa ahanga ndashaka kubwira abantu badukurikiye ko burya nk'umwana utwaye inda umwangavu utwaye inda ahubwo njyewe mbijyanya ko ari nk'ishuri abaciyemo hari igihe buriya yaherekejwe ababyeyi ntibamute abo babana ntibamuhakato ahubwo rishobora kumubera isomo rishobora gutuma umuntu yirinda ikibi cyose akuba ku buzima bwe akazava umuntu usobanutse mu buzima bwe bwose arundagira nkangurire cyane ababangavu ndetse n'ababyeyi babo n'abarezi babo aba mu miryango yabo babwiye ko buriya rwose kubona umukobwa yatwaye inda w'imyaka 15-18 ushobora gusanga wenda ari ryo shuri navuga ko wenda isi yamuteganyirije kuko tuyatubabona ntabwo ari umwe si babiri si batatu aho usanga umuntu yaragize akiga akaba yakwiga akarangiza amashuri ya kaminuza cyane cyangwa agakora umwuga ukamuteza imbere ugasanga yabaye umuntu w'ubwo ufasha n'abandi akubaka n'urugo rwiza ndetse ubwo akagira akamaro n'igihugu cyose muri rusange ndetse n'isi yose kandi yarigeze kubyara umwana wenda mu gihe cy'ubwangavu ibi kagaragara ko igihe umwana aherekejwe neza mu kibazo yagize aho kugira ngo cya kibazo kimuherane kimubere navuga nk'akarande imuheza hasi bajye mu mugenzi wanjye yavuze ngo ninjya kuzimu hari igihe kibazo ahubwo kiba isomo kikanamukangura none akirinda kuzongera kugisubira mu kundi none bigatuma ahubwo azamuka ahubwo akaba ari ahubwo ufata n'iyambere mu kwigisha abandi kugira ngo bitware neza niko kuri kutavangiye ubwo nawe dukurikiye waba uri umwangavu waba uri ingimbi ako kantu urakamenya ariko ndumva ndi bugaruke gato kuri Dani aho yakomeje atubwira yuko habaho gutanga amakuru yizewe uyu munsi nayahe makuru yizewe ababyeyi barimo baraha abana babo ese barayafite cyangwa babahereza ayo bakuye ahandi ariko badafitiye gihamya munyemerere gusubiza icyo kibazo ababyeyi ntabwo ababyeyi bose bashobora kuba hari abafite amakuru yego badafite n'umwe badafite nk'umwanya uhagije kuba baganiriza abana babo hari n'abatayafite kandi bwo twaje gusanga abakwiye kubazwa icyo kibazo ababyeyi nabo barimo ni ngombwa ko bagira amakuru ahagije abatayafite leta ikora ibishoboka byose ubundi leta ni nk'umusifuzi ubundi leta tuvuga ni twebwe n'ubundi leta nimba ikangurira abanyamadini igakangurira imiryango itari ya leta nk'inzira y'amakuru nk'uko tubikora igakangurira abantu ku giti cyabo ibivuga ngo abantu bose bahagurukire icyarimwe ababyeyi rero mu by'ukuri badukurikiye cyangwa n'abazumva iki kiganiro bakwiye gushyiramo imbaraga hari n'imiryango yindi itari ya leta nayo ikwiye gushyiramo imbaraga hari abanyamadini mu by'ukuri biba bitangaje cyane kubona nko mu madini haba hariho buri muntu wese ushinzwe departement runaka ariko ugasanga nta muntu wenda ushobora kuganiriza n'abantu ku buzima bw'imyororokere ni ikintu cyari giteye ubwoba kandi giteye agahinda hari umuntu ushinzwe iby'umwuka ushinzwe finanse ushinzwe social imibereho myiza burya barahaba ariko hakabura n'umuntu byibura uzatanga umusanzu mu buzima bw'imyororokere aho rero niho inzira y'amakobwa turi ushobora kuba ari nk'itorero runaka cyangwa idini runaka mukeneye amahugurwa muhamagare inzira y'amakobwa tuze tubafashe ushobora kuba ari mu karere runaka nk'aha navuze Nyagatare hakeneye ubukangurambaga runaka hari ibyo twe twitegurira ubwacu ariko hari nabo bashobora kutwakura tukaba twakorana nabo tukabigishiriza urubyiruko nanapfundikira ko icyo kibazo warumbajije mu bakwiye kubazwa nubwo dogita yabivugiye muri rusange ngo ni abantu bose urubyiruko narwo rukwiye kwitabwaho nko muri Nyagatare bo bavuga ko 70% y'abantu batera izo nda ziterwa abangavu ni urubyiruko mu karere ka Nyagatare niko byagaragaye urubyiruko rero hari igihe bameze nk'abantu bindeba akumva nyine nabiguyemo n'umutego ariko nabakwiye gushyirwaho umwihariko mu banyamatorero mu madini urubyiruko rwanyu
mu ture runaka mu mirenge urubyiruko rukwiye kwitabwaho kuko ari njye aba nta stress afite ariko ashobora kandi umusore nk'uwenda nk'umukigero cyacu ashobora gutera inda nazingaye ku munsi kandi byamaze kuba nko kwandikisha imoso bumva nta kintu gitwari ariko mu byukuri birahangayikishije cyane nkavuga ko rero n'ubyuko ndo rukwiye kwitabwaho mu buryo bw'umwihariko bakaba nabo bakwigishwa niko bimeze imbere yuko ncisha amaso mu butumwa bugufi ndifuza kubaza iki kintu Dr. Nimpuguke uyu munsi hari ibibazo biri kuba mu muryango hagati y'abashakanye amakimbirane yo mu ngo ku buryo nta gushidikanya bamwe mu bana cyangwa se benshi mu bana babana n'ibikomere kandi bikomere bisanzemo batihamagariye mibanire mibi y'ababyeyi kagira uruhare mu buzima bw'abana ku buryo wa mwana buruwaririra aburuwo yegera akumva nibyo kujya gushaka makuru ku buzima bw'imyoki ntacyo bimubwiye noneho ugasanga harugiye kumuprofita kumufatirana muri cya kibazo afite twagiye tubibona dufite ama interview menshi batubwiye bati namaze kubura umubyeyi yamaze kumba kurarance garanta nuko njya kuganiriza umuntu w'umugabo w'umucuruzi witwa Kazungu n'urugero akajyamo amakaye mu gitondo n'iki ati bije kubyaje kurangira ntehinda ese iki kintu kirekwiriye ku babyeyi ko ibikome n'amakimbirane yabo abana bagomba kubyisangamo urakoze Fanny muri iki kibazo ikibazo cy'amakimbirane mu ngo kiri mu bituma huko n'abangavu bangirika cyane kuko babura kirera ahubwo bagashwiragira bahungayeriye amakimbirane yo mu ngo noneho bagatoragurwaho ko n'umuntu ubakoresha icyo ashaka yego ahangaha ndagira ngo mbabwire ko nk'impuguke mu bijyanye n'ubuzima twemeza ko buriya mu bijyanye n'imitekerereze y'umuntu iyo umuntu yabuze umuhakeya yego iyo umuntu yabuze umuntu umwitaho akabura umubyeyi akabura umuvandimwe akaba nta muntu umureba uwabonye uwahuye nawe wese akabona mwitayeho amusimbuza abandi bose cyane tuvuga ngo uri Kazungu duhaye izina rya Kazungu ni umuntu uje wenda abona umwana w'umukobwa uko uturuka mu muryango urimo amakimbirane wayahunze naganiriza uriya mwana umwana akabona aramubwira ijambo ryiza kwa mukunda ukaramubwira ati ndagukunda umwana ndagukunda nzakuba hafi nukabura amavuta akiraga telefone ujye umbwira utubazo twawe ufite akamuhaga telefone akamugaburira akamubwira kuko rwose aho ababyeyi batarazahaba iki byose wa mwana w'umukobwa ahita afata wa mugabo akamugira papa we akamugira mama we akamugira musaza we akamugira mubyara we akamugira umugabo we akagirisha umugeni inshuti ye numva ngo akaba byose noneho ku buryo wa muntu wo kumukorera ibyo ashatse biramworohera ari nayo mpamvu najya ngo mbwira abantu w'ikintu cyakigorana niyo habaye we nka kiriya kintu cyo gutera inda abangavu usanga benshi batavuga n'uwabateye inda kubera iki kuko ndiho ko aba yaraprofise ya mubyeyi bazo biri mu muryango wa mukobwa none akaba inshuti ye cyane na wa mukobwa akabona ko wa muntu amukunda ari inshuti ye kuburyo niyo amukoreye yamwangije ariko wa mukobwa ntamuvuga aha rero akaba rero tuvuga tuti rero abantu nibakanguke aho kugira ngo umuntu azakubere umubyeyi w'umwana wagiriye kugise ukiriho aho kugira ngo umubyeyi papa na mama gushwana ko bituma abana bangara abandi bazobakora ibyo bashatse rwose amakimbirane mu ngo nagabanuke ariko ndetse nsabe n'abanyarwanda bose muri rusange yego urugo tumenye ko ari umwe amakimbirane nibabivuge kugira ngo turengere uko bari abana barurimo burandagira ngo wenda by'umwe hari ko ntange burya hari ibintu tuyatumenya ubonye umwana wohoterwa hamagara karindwi rimwe yego ubonye hari ikibazo cyoterwa shingiye kugitsina yo haba ku muntu mukuru n'iki byo no kumwanga byose ushobora guhamagara 35 12 cyangwa 116 ndetse wahamagara 114 izo telefone zose nizo ushobora guhamagaraho kugira ngo ikibazo kigaragaye ryawe ntibirikishe isuka abantu bakemuye ikibazo hakiri kare kandi inzego zibishinzwe zibyinjirimo niko kuri ariko noneho reka mvuge n'akandi kantu abantu bakunda kutubaza wenda abantu bazana kutubwira ngo kwigisha umwana uganiza umwana ngo birakomeye ngo bigize gute reka mbamare impungenge mbahe inzira ebyiri muzamunyuramo yego mwe mudukurikiye mwese cyane ababyeyi yego rwose mujye muganiza abana muhereye namwe ku byababayeho
mukiri ingimbi n'abangavu ubwo buzima mwabaye ubwo muheraho muganiriza abana ibyabaye ntimubabeshye noneho koko nabo babwiye nibi byabaye nabyo biri kubabaho none mushakira ibisubizo indi nzira ya kabiri hari inzira leta y'u Rwanda yagishyiraho ifatanyije n'abafatanyabikorwa nigeze kuyivuga hano rikanyisubiremo hari iyo uhamagaye telefone yawe ugahamagara 8-4-5 ugakurikiza ibyo bagenda bakubwira rwose ushobora kubona amakuru yose kuzaga imyorokere hari nibyo kurinda inda mu bangavu nibindi byo bega programu zaizo zaga imyorokere ukabona amakuru uhamagaye 8-4-5 kuri telefone kwesha MTN cyangwa ukawakwandika akanyenyeri 8-4-5 urwego nabwo wakohereza uhamagaye none bakaguha ubutumwa bwanditse ukagenda ukurikiza amateko n'amabwiriza akakwakunda umuntu akoresha telefone ariko muri mobile money niko kuri urakoze cyane Dr. Tukiraho ndumva hari akandi kantu ndumva nakongeraho nanjye nk'umubyeyi urumva hari igihe wa muntu twahaye izina rya kazungu cyangwa se ba bantu bari hanze bafite inyungu zo gushaka kwangiza bamwe mu bana bakiri mu buzima bw'ubugimbi n'ubwangavu yarangiza agatangira guzana amakuru apfuye ku mwana nabita nko kumuroga kumurogesha amagambo kamugatirega buriye we barakubeye atuzi neza yuko mama watagukunda impamvu akubwira nabi waje kundeba nuko atagukunda arakwanga akagwereza amakuru apfuye kugira ngo uzinukwe cyangwa se ibyo umubyeyi azakubwira ntuzabyemere ahubwo byose ugi tujya kumugisha inama nkabwira abadukurikira nkabwira nti umujyanama wa mbere ni mama mugihe umufite umujyanama n'umurezi muri kumwe mu rugo kandi umujyanama ni wa mubyeyi Imana yaguhaye nta wundi muntu uri hanze uzakugirira impuhwe nta wundi muntu uzagukunda nta wundi muntu uzakwitaho uretse ba bandi Imana yaguhaye kubwo bakureberera nkabwira ababyeyi rero ni kandi namwe mube maso kugira ngo niba mu rugo habaye ikibazo ngo ntazibona zidahondanya amahembe ba bana ntibakabyisangemo kuko niyo nzira ya hafi zanyanga birama zicamo kugira ngo zijye kwangiza ubuzima kandi umubabaro ukazasanga wiyongereye ku wundi amakimbirane yarahari hagiyeho n'umubabaro w'uko umwana atwaye inda avenire yangiritse ukazasanga urize ubugira kabiri turimo turagana ku musozo ariko ndasoma message nkeya nibeho iminota nk'ibiri ati mwiriwe amazina nitwa bahiga nayo Ephraim ndabashimiye kubwa icyo kiganiro ngewe mbi naba ngewe inama mbi abangavu inama nigira abangavu nabo ntabwo biha gaciro uko hari abakobwa batumvira ababyeyi bityo bikabaviramo gutwarinda hari n'ababyeyi nabo batigisha abana babo na leta nayo ibigiramo uruhare kutigisha abana usanga iyo habayeho gutwarinda nta nyigisho bahabwa bakurikirana uwateye ikibazo uwagitejwe agatorokeshwa bityo mbona impande zombi babibazwa murakoze uyu muntu twandikiye ubutumwa ni byiza yuko amahirwe dufite nimero ye yazaduha amakuru kuko yanditse gutya kuko hari amakuru afite nawe yazatuganiriza tukamenya icyo kibazo kirihe kuko niyo mpamvu turi hano kugira ngo tuvugire tubijwi bya wa mwana w'umwangavu ndetse n'ingimbi ati mwiriwe neza Theogene ndayambaje ndi Kagugu none se utagira abo babyeyi ngo bamuganirize abo bana bo bazabigira bate ngiyewe mfite mushiki wanjye afite inda yimvutse yitewe mu gihe narindi mu miserero y'ubukwe bwanjye ayiterwa n'umuhungu umwe mu bari banyambariye ariko uwo muhungu akimara kumenya ko yamuteye kuva mu kwa munani 2012 agenda ntitukivugana turamuhamagara ntiyitabe ese ko byabaye nk'ubushukanyi kuko umuhungu afite imyaka 30 naho umukobwa afite 19 ese mwangirihe nama turi mpfubye uwo mwana ubu ari muri famiye nta mikoro kandi nanjye ntako meze ngome namufasha pe mungire inama ndabakurikiye Dr. mu minota nk'ibiri wasubiza Theogene Theogene kamusubiza n'abandi bose bafite ibibazo nk'ibi rwose uko nabivuze abantu wenda bajye bitabazaho ko n'inzego zihari kandi nabavuze ko kuzigeraho biroroshye kuko hari ya mirongo itishyurwa ya telefone ushobora guhamagaraho utishyura uri mu Rwanda ukaba wayigeraho ukanze 7-1-1 7-1-1 rwose urahamagara ikibazo cyose cyakorewe umwana kimwangiza bakagufasha nibyo rwose cyangwa ugahamagara 35-12 cyangwa 116 izi nomero zombi ni nomero nazo zikurikirana ibyaha byihohoterwa shingiye ku gitsina
na kira kirimo uhamagaye wenda no munzego z'ubuvuzi nazo tuzi ko hari nk'ibyo twita isange one stop center zo mu mavuriro nawe ushobora kuzigira uhamagaye 114 telefone ya ministeri y'ubuzima aba bose bashobora gufasha kugira ngo nazanzego koko zihari zifashe wa mwana zikurikirane na cya kibazo wenda wa mugabo yateye nacyo erega n'ikindi umuntu ari ku butaka bw'u Rwanda igihugu cy'u Rwanda ntago gishobora ntigiteze na rimwe kwihanganira kubona umuntu wangiza umwangavu ikindi namubwira mukomeza mbwira n'abakobwa kandi kamaze mbwira abakobwa yuko nikosa mu gihe umaze kubona ku kwezi gushize utagiye mu mihango wajya kwipimisha ugasangura atwite so umwanya wo kubihisha kuko ibivuze hakiri kare umuntu amenye nahahera uyu munsi ndanimvutsi nta buryo nta mikoro kandi iyo bivugwa kare mbere y'igihe haba hari icyakozwe ntimukajye muhishira ntabwo indaba yihisha kuko n'ubundi ikurigana imbere ntabwo ikurigana inyuma ngicyo ndi busoze nsaba cyane societe civile cyangwa se ahantu hagiye hatandukanye haba hari umuyobozi runaka udukurikiye wumva akeneye kuba yatanga amahugurwa cyangwa se yagira inama zitandukanye agira abangavu n'ingime ndetse n'ababyeyi inzira y'amakobwira hari ni byiza tutatanze no murongo wa telefone kugira ngo nawe uyobora umurenge uyobora kagari uyobora karere ufite ONG runaka ukeneye yuko habaho kuba habaho guhugura kuguhugurira abaturage guhugurira urubyiruko kuguhugurira gurira imiryango runaka ifite amakimbirane n'iki uyu murongo urahari ndifuza ko Dani atwibutsa nihe basanga adresses z'inzira y'amakobwa ku buryo batubwira bati dukeneye ko mutanga amahugurwa atandukanye inzobere zirahari Dr. Anisette nzabona imara hari ndetse nabandi bafite imbaraga ndetse bahagurutse gufasha ndetse no kuvugira wa mwana w'umukobwa ndetse n'ingimbi murakoze cyane dusoza twabwira ko inzira y'amakobwa nkuko natanye mbivuga n'umuryango ugamije guhugura kwigisha gutanga amakuru yuzuye ku bintu byose bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere ndetse no kwimakaza umuco w'ibiganiro hagati y'ababyeyi n'abana rero baduhamagare abashaka kubana natwe kutubaza kudufasha kudutera ingabo mu bitugu baduhamagare kuri 0784 ubwo ni 0784 16 58 47 47 hari kandi no ku mbuga nkoranyambaga zose bakwandikamo inzira y'amakobwa yaba kuri Twitter yaba kuri Facebook yaba kuri YouTube Instagram niho turi ikindi hari email nko kubari hanze bandikemo inzira y'amakobwa @gmail.com gusubiramo inzira y'amakobwa @gmail.com batwandikire tuganire baduhe ibitekerezo dufashanye kugira ngo tuzagire umuryango nyarwanda uzaba mwiza no mu isekuruza bizakurikiraho tuticuza ko hari cyabaye ko hari icyo tutakoze mu gihe cyacu niko kuri kutavangiye ubwo rero n'abandi bose babyumviyeho ababyeyi bafite abana batwaye inda zitateganyijwe kandi ubwo bushobozi babufite bashobora kuba baha abana umujyanama nuko bagomba kubanza nabo bakigishwa reka mbashimire Dr. afite amasegonda make iki nakongeraho nuko ngira ngo tunyuze mu nzira y'amakobwa ababyeyi rwose babimenye ubu dushobora kubafasha nko mu gihe cy'ibiruhuko tukaduha abana banyu tukabigisha tukabaha ubumenyi tukabwira wenda wenda nuko n'amakuru bakwifashisha kugira ngo birinde wenda kuba bakura bishuko bishobora gutuma akobwa twarinda ndimo rwose ntimuzazu yaze kuguhamagara kuri telefone babahaye cyangwa kutwandikira kugira ngo mu nzira y'amakobwa tubafashe kurera abana bacu bazaba abaturage beza babereye u Rwanda niko kuri murumva rero yuko ibintu biroroshye ubwo nawe tuteze amatwi ukora muri societe civile ahantu hose atandukanye wumva yuko hari icyo ari umusanzu twaguha ubwo natwe amarembo arakinywe reka tugushimire Dr. Anisette Nzabonimpa wakoze cyane murakoze namwe wakoze cyane Daniel yes nimwe mukoze n'abandi bose mwabanye natwe muri kigano kuva gitangira kugeza gisoza mwagize neza nanye nitwa Fani umutoni wose mukomeze muno gerwe na gahunda za Radio Flash FM ariko mama giho karame urubona ukuntu umukobwa wacu amaze kubinkumi atabinkumise rwose amaze kugira imyaka 15 none se buriya uje wibuka kumuganiriza kubijyanye n'ubuzima bw'imyororokere reka ubu se nabamuganiriza mu biki mu mashuri se ntibabyigisha ariko mama giho mugihozo nawe se ubona rindo ufite uruhare rukomeye ku mwana kurenza ababyeyi bamubyaye uyu mwana n'ukuri akeneye amakuru ahagije kubijyanye n'ubuzima bw'imyororokere uzi ko ari ibyo koko dore ko namusaza wamaze kuba ingimbi
Mubyeyi, ganiriza abana ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere kugira ngo berinde kugwa mu bishuko byangiza ejo hazaza habo kandi aribo mbaraga z'igihugu. Kurikirana ikiganiro inzira y'amakobwa gitambuka kuri Radio Flash FM buri cyumweru guhera isa 7:00 kugera isa 8:00.